Igihe kimwe ashaka kunshurika muri toilette biraba nshurika muri wese musaza wanjye. Mwapfaga iki yakwizizaga iki kandi? Yanzizaga yuko avuga ngo byibura asigarana amasambu kuko ninjye mwana muto wari usigaye mu bana b'iwacu. Iyi yangushijemo we yakuyeho igiti amaje kugikuraho anshurika muri toilette. Iryo joro arara nkubita yari yaracinywe na 12 z'imivumu n'amabobere byibereye aho ngaho. Arangije nyine arazinkubita zirarangira menaho amazi birarangira. Abwira umwana twavukanaga dusanga twavuka igihe kimwe wiwe. Aramubwira ngo nuramo kuvuze ko namwishe ngo uzabibazwa. Nshaka umugabo, maje gushaka umugabo, nshaka ari ubwa mbere, ndi umukobwa, nsanga ndi umugore wa karindwi. Ubwo na nyine arangije wa mugabo araza, yari afunguwe, none arangije arambwira ngo umukecuru yambwiye nguze ngo twingo nze ngo nzajye nkumenya. Shiduka yinjiye, mu kwinjira numva umuntu anjyamye iruhande, mu kunjya mu ruhande. Sinari nzi iyo biva n'iyo bijya none arangije arambwira ngo mbabarira ngo ureke ngo nkore ibyo nkora. Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Ndabasuje cyane mwese abadukura n'abakurikira Impanuro TV. Ndishimye ndanezerewe cyane mwese kuko mudukurikiye cyane abari kutwumva ku nshuro ya mbere. Mwibuke mukunde subscribe kandi twifurize mwese mudukurikiye umwaka mushya muhira 2022 uzabera umwaka mwiza kandi umwaka w'umugisha. Yare paso kizane mugiye kuba nawe uyu munsi. Muri kubibona rero twagize amahirwe n'umugisha byo kwakira uyu mubyeyi kuri kamera. Ni umubyeyi twaganiriye cyane ariko nsanga afite byinshi cyane agomba kuganiriza abadukurikira ku Impanuro TV by'umwihariko mu buryo kugira ngo tubashe kwiga ndetse no kumenya imbaraga z'Imana. Hari igihe unyura mu bikomeye ukagira ngo niwe wenyine, ariko hari igihe wumva abandi ugata uhamya neza ko Imana itabara. Biba byiza rero ko twe wegera abantu nk'abaga kugira ngo tuganire nawe. Rero twishimiye kujya kudukurikira. Ushobora kujya kudukurikira muri 2021 cyangwa se ugiye kudukurikira muri 2022 umwaka uwo ari wo wose ugiye kudukurikiramo. Imana ikomeze kuguheramo umugisha cyane. Rero reka twishime kandi tunezerwe. Ni umuvugabutumwa cyane, ni umunyamasengesho by'umwihariko, akaba ari n'umwana w'Imana. Nicyo kiruta byose rero kubera ibikomeye cyane Imana agiye imukorera. Rero byiza cyane, reka twakire mbere ya byose twibwira nk'umukozi w'Imana wazidusengere. Ushaka ko kino kiganiro tujye gukora kiraba kiri mu ruhande rw'Imana, byose bize kugenda neza. Ariko reka ubanze bwira abantu bazikurikiye nagize ushyire imbere y'Imana kugira ngo tutangire ikiganiro, tuganire byose bimeze neza cyane. Ikaze ku Impanuro TV. Amazina yanjye ni Mukanyandwi Geraldine, nkaba ndi umufiyemere w'abana batatu ariko mbyaye kabiri. Ndi umurokore, nsengera kuri ADEPR, nahamagaye ku bw'ubuntu. Amen. Twakuba Imana tugasenga tukanagutangiza ikiganiro. Ndi umukozi w'Imana, ni ngombwa duce bugufi imbere y'Imana. Uri Data twese mwiza, ushoboye byose, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri sambe itarumba, uri bwugamo bw'umugisha, uri Elishadayi, uri Imana ikomeye nahwanye nawe mu isi no mu ijuru, izina ryawe ni ryamamare. Tugushimiye ko waturinze tutaraba kurindwa, udukunda tutaraba gukundwa, kuba tugesha amagingo anaka ariko bwacu bwo ni kubw'imbaraga zawe. Mana Data wa twese ari mwijuru n'isikadendeza inyanja, aya masaha nyaguhora ku ngoma turasenze ngo twambike imbaraga kandi turwanirire. Taturwane n'abaturwanirira, taturengeye n'abaturengera. Tugeze mu gihe cy'ikiganiro, Uwiteka naba ari twebwe ahubwo izina ryawe aba ari ryo. Watunyujije muri byinshi uraturinda si uko twakiranukaga. Kuba tugesha amagingo angana ni kubw'ubuntu bwawe. Turagushimiye Uwiteka ngo nuba natwe muri byose. Urakoze Yesu, urakarama. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha rero mwese mudukurikiye. Ni byiza kandi nanone tunezezwe nuko ibi bihe tugezemo buri wese amaze kumenya icyo kuganira bifasha umuntu. Ni kenshi cyane rero umuntu iherana ibintu, ariko biba byiza cyane iyo tuganiye nka gutya ukamenya ibyo undi yanyuzemo nawe ukagenda ubihuza n'ibyawe cyangwa se n'ibyo undi wumvishe kugira ngo ubashe gusobanukirwa icy'ubuzima ari cyo ndetse n'uko wakagombye kuba witwara cyane. Niyo mpamvu rero twegereye uyu mubyeyi. Ni umubyeyi uko mwabyumvishe, ni umubyeyi Imana yanyujije mu bikomeye. Tugiye kuza tubigarukeho cyane, aho uri mutega amatwi wumve kandi wige, ariko namugira inama aho wumva wagira ikimwungura kugira ngo ibintu bigende neza. Ni umubyeyi
nkuko yababwiye afite abana batatu ariko abyaye kabiri bishatse kuvuga ko yabyaye impanga no mugisha ukomeye cyane ku mana kubyara impanga ndetse ukabasha no kuzirariza gakura abantu wese mwabyaye impanga tubasuze cyane kandi nishime kandi nanone uyu munsi ko tugiye kubana turakwita mama ndetse mvuga izina rya urumuntu mukuru sindakuvuga mu izina yego mama ishimwe mama kuko n'iryo abantu benshi bazi n'iryo banyitanya babiri nyababiri nyababiri n'iryo bakunda konyeta cyangwa Sharaldine kuko hari muri izo mpanga umuhungu n'umukobwa turitiranwa njye nabuswa nita amazina ndavuga ati reka nze mbiyitire kuko nase wari kubita arahari mbura ko mbyita kuko byari binunguye ndavuga reka mbiyitire amazina iba ngombwa yuko kakarekana cyangwa dukoresheje Jaridine cyangwa Mishimi dukoresheje Jaridine cyangwa Mama Mishimi nyabiri ubwo n'ibyo muri karitsi ntabwo ibyo muri karitsi ni Jaridine okay biba byirimo na bya impanga bakunda kumwita amazina atandukanye cyane cyane nkuko nguko n'ubusobanuro bw'ibintu by'ishya ry'umuntu abagendanyuramo ubundi wavukiye muri Kigali wavukiye se ryari wavukiye hundi nyirizina wisanze mu buhe buzima uyu munsi wa none kugira ngo tugende tunyura mu rwo rugendo rw'ubuzima bwawe n'abandi bagende bigiraho muri byose njye navukiye Nyamagabe ku Gikongoro niho nuruka nza kugereguza mu mujyi wa Kigali ndi Nyamagabe nahuriyeho n'ubuzima bwishi ndi ipfobye na mama ngira wamenye ubwenge usanga ntababyeyi nasanze n'ababyeyi papa simuzi ariko mama nari muzi yasize afite imyaka 5 banyura muri Kongo nyine baranzana bamaje kunzana ndaza wavukiye muri Kongo aya twahunze ndu mwana mutoya okay noneho ndanyije nyine biba ngombwa yuko mbana na musaza wanje imodoka kuri arujira noragura irambira ati ni hehe haturutse ndababwira amaje kubabwira bangeza yo bamaje kongeza yo mahura n'ubuzima bukakaye musaza wanje arambira ati iyaba se mama wawe ari hehe ndamugira ati mama arapfuye basaza bari hehe ndaga barapfuye arambwira ijambo rikomeye arambwira ngo iyo baza kuba barageze ngo nabonago nago bari kubaho ariko Imana ibashaho kundinda ndavuga tubwo nzajya mu kimbo cyabo wari waravutse mu muryango niwe wenyine baramaze kubyara ababyeyi cyangwa ufite abandi bavandimwe abo tuva indi imwe uwo nguwo wankoraga ibyo ngibyo ni musaza wanjye mwa data wo tuva indi imwe kuri papa tuva indi imwe kuri papa gusa abo twavaga indi imwe kuri mama bose barapfuye nuko anangiza muzima bubi indwara bwake ndwara amavunja ngira aho mbona biranze ndavuga se mana nakora iki ngera naho mvuga ngo yabo waruretse ngapfa cyangwa inda yambyaye kavamo basi nkabaho muri ubwo buzima ndangije igihe kimwe ashaka kunshurika muri toilette biraba nshurika muri wese musaza wanjye mwapfaga iki yakwizizaga iki kandi nyine urumva yuko we yanzizaga yuko avuga ngo byibura asigarana amasambu kuko ninjye mwana mutoya wari usigaye mu bana b'iwacu niwe wari ufite iby'iwacu kugira ngo mbibone ubwo rero arangije arambwira ati rero ngomba kugushyira mu kimbo mbyutse saa 8 yambyukije saa 8 z'ijoro arangije arambwira ngo abwira umwana twavukanaga dusanga twavuka igihe kimwe wiwe aramubwira ngo nuramo kuvuze ko namwishe ngo uzabibazwa Imana yo mu ijoro ndembona Imana mbona Imana igenda n'amaguru kuko yari yakuyeho igiti yancurika muri wese amaje kuncurikamo umunsi sinapfa yakugushijemo yangushijemo we yakuyeho igiti amaje kugikura aho yancurika muri toilette amaje kuncurikamo umunsi sinagwa mwongerwamo mu buyongoyongo nuko arangije n'ubundi n'amasuka n'iki byari biraho agambiriye guhita ataba wakubise mu mutwe gutya we yaracuretse gutya ndagenda njyamo maje kujyamo ndamanuka wese ngeregwamo hano mu buyongoyongo ariko sinagira gute ankuramo abona kujyamo biranze Imana imwima umutima kugira ngo ikureho igiti icyo uzaba cyo nawe kijya kirakurindira arangije kunkuramo none biba ngombwa ko ashaka kumanuramo amaguru ngo ngende namanuyemo amaguru biranga ankuramo iryo joro arara nkubita yari yaracinywe ni 12 z'imivumu n'amabobere by'ibereye aho ngaho arangije nyine arase nkubita zirarangira menaho amazi birarangira amaje kumenaho amazi ndaje ndavuga ati n'undi rupfu rwanjye rurarangiye Imana nireke nipfire ariko nago wapfa isaha yawe itaragera kuko byabaye birebire biba ngombwa yuko mvuga ndatoroka maje gutoroka ndagangiye gushakira ubundi buzima aho nzashakira ubuzima nago nari amazi ndagenda ndarorongotana
mbaho mu buzima bukakashye ko najyaga ku ishuri najya akambwira ati oya ntago nshaka yuko uziga n'ubundi nayo wacu wese ndavuga ati nta kibazo ndatoza mbaho nigendera uko nguko bajije kugenda ndangije ndavuga ati rero buzima burakomeza njya gukora akazi biba ngombwa ko nzi Kigali nje Kigali mbana na mubyara wanje nabanje kubana na wabikibungo ngeze ikibungo banjugunyayo bamaje kunjugunyayo buzima bubi burakomeza nibaza icyo nabayeho ndibaza ndavuga se munzi imiryango nzi ko naho ngiye kuba ngiye kunezerwa ariko mbona urugamba rukomeje kuba urugamba ndangije ndavuga ati byibura njya numva ko Kigali umuntu bajya bahamugeza ubuzima bugakomeza ndavuga ati najya ni Kigali ubuzima bugakomeza mageze naho ngenda mbaho mu buzima bubi maje kubaho mu buzima bubi najya ngorera amafaranga amagara mubyaranje akaroza kuyishyuza nawe nkabaho gucyo neskaye ngeraho ndavuga ati ubu buzima sinabushobora kuko nari maze kuba umwana asa nkaho ndu umwanga amaze gukora kuva iyo uzi Kigali waje warateze n'umuntu wakuzanye cyangwa n'umuntu wanzanye byacye mu nzira ndende kuko we yambanjije aho bita kaduha mvuye kaduha angeze ikibungo angejeje ikibungo biba ngombwa ko bahanjugunya mba mu nzu genyine maje kwa mu nzu genyine mbona bashatse ko mbona bashatse kuhamfatira bashatse kuhamfatira ndavuga ngo mana senga imana nyibwira baguteye mu nzu kubuye buryo ngira ngo batubwire neza ntabwo banaye mu nzu kubera yuko wakoraga mu rugo rw'abantu oya yaraje we n'umukobwa mubyara wanje ni mubyara wanje none haraza amashe kuza arambwira ati rero umunsi naragiraga ingurube ndi umwana muto uri mu myaka 11 ndagira ingurube arangije arambwira ati rero aho kugira ngo baze kukwica urumva ko ngeneye nakubiswe inkoni nyinshi naranahahamutse mvuga ati kugira ngo banyice ngiye guturuka nigendere waraza nyine aranjyana biba ngombwa ko ngera aho ngaho za kaduha sinari mazi ndahagera amaze kuhagera arangije nyihagera mama warangije arambwira mbwi ijambo rikomeye umunaga ajya yibagiye kwambwira ijambo rikomeye arangije arambwira ngo akimbona aramubwira ngo niko Virginia uyu muntu muzanye hano kumara iki ndambwira ati mama ari nipfubye nitoraguriye nipfubye mbonye nakundi mwakire ngo sishaka intera hamwe genera hamwe zaramemukiye ndaceceka ndaturika ndarira ndavuga se wundi bunajya gahehe ugeze kibungo eh ngeze aho nari nyirika duha ah okay eh none aho ngaho nari nyirika duha biba ngombwa yuko nyine byo bibera ikaduha arangije umukobwa arageze igihe cyo gushaka warishakira biba ngombwa ko nyine ajye kibungo nyine tujyana ikibungo ariko batagukunda kubera izo mpamvu eh nago yankundaga ubwo ngeze ikibungo mbaho muri ubwo buzima noneho umukecuru aravuga ngo sinzabana nawe n'uwakuzanye aragutaye amaje kubona ikibungo rero ndangije ndavuga ati rero reka nkomeze ubuzima umukecuru aragenda umukobwa yari yarashatse mba mu nzu yagenyene ndavuga ati hasi imaze nzajya nceshura naragendaga nkajya guhingira ibiceri nkakorera 2.5 nkatunga urugo nkibana nkamenya kujya no kwambara ubwo ibyo kwambara byo nambaraga umwenda umwe bari baransigiye ariko ubuzima burakomeza ngeraho nza ku icyifuzo cyanjye kiza kugerwaho mbwira Imana ngo wangejeje Kigali wa mukobwa aragaruka ko yari yashakiye Kigali amaje kuza arambwira ati rero ngwino nkujyane ariko nibuka ibintu byose bankoreye ndavuga ati nubundi ningera ikigali nzakora amafaranga nemere njye kwicwa na musaza wanjye kuko ni iwacu ni kwivuka nzemerana hajya kunyica ndagenda amaje kugenda arangije arambwira ati rero mita tumaranye igihe gitoya mita njya mu kazi ko mu rugo maje kora akazi ko mu rugo mbona nawe biranze bimaje kwanga ndavuga nta kundi nimaze gusanga aho mbaye agakome ngeraho ndavuga ati kundi ko nkoze wakwishakira umugabo nshaka umugabo maje gushaka umugabo nshaka ari ubwa mbere ndi umukobwa nsanga ndi umugore wa karindwi Yesu w'i Nazareti nari umukobwa mwari musanzwe muziranye se ntabwo twari tuziranye we yari umusirikare ubwo arambwira ati yakivuyemo ubwo arangije arambwira ngo ndi umukobwa nari umukobwa mwiza ubyibushye nari nariyakiriye mu buzima bwose naciyemo arangije arambwira ngo ndumva ashaka kukurambagiza tukabana bitewe n'ubuzima nari ndimo ndavuga ati yenda reka mpima aya mahirwe yo kuba nakuba ku rugo rwanjye haza umugabo icyo gihe wari ukiri ikibungo nari nyiri ikibungo araza wari usigaye mu nzu wenyine nta wundi muntu nabaga mu nzu genyine ifite imyaka 13 Yesu w'i Nazareti
Araza amaje kuza nyine arangije arambwira. Wamubyiye gato wamubyiye yari yaragiye he? Wamubyiye arare muri Tanzania. Eh yagiye muri Tanzania gusigaho ngo wenyine. Eh kwa na munzu genye ne mukobwa na yarashatse. Ubwo ne nyine arangije wa mugabaraza yarafunguwe. None arangije arambwira ngo umukecuru yambwiye nguze ngo twingo nzengo nzaje nkumenya ngo mubane. Nake se ni gute ngiye nabana nawe kuri umuntu w'umugabo ngiye ngaba ndi umwana nago nabana nawe nago byakunda. None harangije ndabyanga amaje kubyanga aragenda. Amaje kugenda nabaga mu nzu y'ibyatsi ariko hariho urugisa nkawe rwegetseho urumva niyo bari bansizemo. Ndangije none hongera gute ndamugira ati nago byakunda aragenda haciyemo iminsi aragaruka. Agarutse asonika urugi. Amaje gusonika urugi shiduka yinjiye mu kwinjira numva umuntu anjyamye iruhande mukunjya mu ruhande sinari nzi yo biva niyo bijya none arangije arambwira ngo mbabarira ngo ureke ngo nkore ibyo nkora ndamubwira si ibintu ukora ni ibiki umutima urangiye sinzi yo biva niyo bijya mpita nisohoke ndamubwira ati ntabwo byakunda basesigara mu nzu yawe nigendere se nzabana nawe inzu ari y'uwo musaza mwari mu kigo iyo nzu yari y'uwo mukecuru nyine yari yarahageze nyine ahita haboneye arangije nyine yisigama ariko bashaka no kuyinkuramo baza guhamagara umukecuru amubwira ati rero mukobwa wawe yanze ko nzajya muraza azajya yiraza mu nzu ngo kihorere kizipfisha aho ngaho ngo nibaranze ngo sineze kujya ngo ahubwo ngo mushaka gukora umusohora mu nzu arangije yarambwiye aho ndaga nago nayisohokamo ko byagenda kose sinasohoka mu nzu nzapfira aho ngaho muze mushyingure kuko nimwe mwanzanye ikibungo na mama njya na data njya nta n'umuvandimwe naje nsanga rimwe naje nsanga muzandekera aho ngaho inzu nza kuyibamo nyibamo dije nyine ubwo umukecuru biramucanga burwa bigenza abantu baravuga nagwa misora mu nzu noneho umukecuru arangije aratuza ngomeza kuba muri ya nzu nshishuro maje kuyibamo haciyemo iminsi mbona kuyibamo hari haciyemo amezi atatu ndi mu nzu genyine ngavuga bazanyiciramo ngafata ngakinga ngashyiraho amatafari ngakinga ngavuga ati batazamuhotera haza kuza umumama arangije arambwira ati se yari umudivi arambwira ati waretse nkakwijyanira kuko natinyaga ikibungo numvaga ukuntu bahavuga amarozi yaho n'ukuntu nijoro umuntu ajyamaga bakazakamurasaga bugakeya byize bavuga ngo uyo bazamujya kuri noheli cyangwa ku minsi mikuru bikanera ubwoba arambwira ati rero ngwino twibanire ndamubwira ati kubana nawe ntabwo binkundiye nimundeke nzapfira ahangana n'undi na mama nzaba ndi kubabaza na data nzaba ndi kubabaza uko byageze numva najya n'umunuza mukagera kwa ikwegera akajya ndavuga ati basi ubuzima bwanjye burangirira aho ngaho kuko nawe ndi butera agahinda nararaga ndira nkirirwa ndira mvuga ngo n'ababyeyi mfite nawe ndi muntu waho ngaho nari kureba ndatuza maje gutuza arangije ubwo arambwira ati mbabarira uze ngo utware ngeraho ndavuga ati n'undi ubuzima buranze gucishura nkabona gukora amafaranga nabwo biri kwanga amafaranga ariko bura twahingaga muri Tanzania twambuka ubwato neje namubwira ati nta kibazo reka twibanire turabana aranyondora amaje kunyondora ubwo ngubwo wa mukobwa aza kuzaza umwe wari waranjyanye aho ikibungo na nyina aza kuzaza aza kugaruka i Kigali ariko agaruka azi ko mama wakiri aho ngaho aje baramubwira ati ibintu mwakore umwana wipfubye mwajyanye ati Imana izabibabaza tese ni ibiki twakoze ntabwo ari kumwe na mama ati ntabwo bari kumwe ati yamutaye mu nzu aragenda umwana aba wenyine nyine yaranarongotaye ntabwo tuza haba aza kunshakisha nyine amaje kunshakisha arambona kuko njye nasengaga mbwira Imana ngo Mana basi numva ko Kigali baho wanyemerera bakangeza i Kigali bamara kungeza i Kigali ngakomeza ubuzima azaba ariho mfira nta kibazo nyine nkazabona na tike nkagenda musaza wanjye akanyicira akaba arundangiza maraso wanjye akazaba ari uyabazwa ntibiteye ko yari yaragutaye mu musarane wumvuga ati byibuze abazaba ari unyica kuko nadufite amarasamo yego naravugaga ati ko byagenda kose azaba ari unyiyicira aho kugira ngo nicwe n'abandi nzaba ariho ngo nakonde byagenda arangije ubwo ngubwo araza arambwira ati ansaba imbabazi arambwira ati waretse ati nkakujyana tukajya kubana i Kigali noneho ndavuga ahantu narindi nari mbayeho neza nta kibazo bangurira imyenda bari kunyitaho nk'umwana bambwira ati tuzakorera tugushyingire nta kibazo ariko natekereza nkavuge se nzabaho koko nubwo na mama ngira na data ngira noneho n'amasambu yanjye na basaza njye nake musaza njye nubwo ashatse kunyica noneho nabya bisigara nahabwe itsinzi ndavuga ati hoya nakundaga igihugu cy'iwacu ndavuga ati ko byagenda kose nzagwe iwacu ntabwo nareka kugenda ndababwira ati rero ndashaka kugenda ajyana na Virginia ntabwo nabaho
ngo ngoma hangaha nago mazika no gace simazi nangeze ikigari akanyicuye ngo nayanyishe kuko naho narahageze nkajya nkubitwe ngo nakirirwa kubita kuko urumva ko no mukecuru ajya kuna numukobwa yabigeze mu ruhare yaravuze ngo kugira ngo uzamuzane wo wamuzanye aho kugira ngo uzamwicira mu maso yange nzamutane igendere aho kugira ngo ugere umukecuru arabe ibyo umukobwa wankorera areba ari we wanzanye aravuga ati nako ndiwe yaramaze kwiyakira umukecuru amaze kwiyakira ari kabona ibyo umukobwa ari kunkora abona nago bikwiye aravuga ati reka nze nigendere ubwo umukobwa araza amaze kuzinda amubwira ati rero ati ngiye ikintu nshaka arambwira ati se urahitamo ikintu ambwangiye turajyana nago uri munsige aranzana anzana i Kigali amaje kunzana i Kigali twahaje kera nari nyiri umwana umva byo byose byabagahonda umwana kuko nanabwiye imana ngo basi imana ari yabarumaye n'umubyeyi undera mwibera ku babyeyi bakandera ngakora imirimo y'urugo gusa nkabona ababyeyi bakabasha kumfasha muri byose ndangije ndavuga ati nakunda ibyagenda ubuzima burakomeza turaza turabana tumaje kubana tubanaho igihe gitoya arangije ambwira ngo nshaka ukuntu wakorera amafaranga yabwe sinzakora amafaranga gute ndibuka nkora amafaranga natangiriye ku 2500 ku kwezi ku kwezi niyo bamaga noneho kuko nari umwana akambwira ati rero aya mafaranga wowe uzajya ugira gute uzajya uza ngiye mwishyure nishyuze nigiye cyo gutana ikigera nzayaguhutahe ndambwa na kibazo nagati nakunde aho nzayagwiriza nzahita nitahira ngende nge kugwe wacu arangije turagenda ajya nkora namara gukora akishyura amafaranga bakaza kumwishyura bo bamara kumwishyura ndabyibuka narakoze ngeza 2020 nkajya mbara uko bampa amafaranga buri kwezi nkabara ukore note ya 2500 none ndanjije maze kubara nkamugira ati se bimaze kugira ndamugira ati rero mva mosezera akazi ndagira ati nagushaka akazi ahubwo ndashaka gutaha nigira mu rugo ndagenda ndamubwira ati rero Virginie yamaze kujya mu myaka 17 ndamubwira ati ndashaka kujya mu rugo amafaranga 900 yashaka yambwiye ijambo rikomena yamaze cyumweru arangije arambwira ngo ariko ngo iyo uteri se murayizi cyane ntago bize ndavuga se nirihe kosa mfite none sinzi ubame Kigali urayeshyura ndayishyura none se sumfata nk'umwana mu rugo nagariye wanzanye genda yishyura ibyo byose akayikora mu byara wanje atabizi akambwira ati urayishyura ndangangiye we nubwo nayishyura ariko ndashaka amafaranga ngiye mu rugo hashyemo igihe kinini naceme imyaka myinshi barambuze barashakishije barambura none rero ngiye ndashaka kujya mu rugo arangije arambwira ati ndakubwiye ngo amafaranga umaze cyumweru hano narayakoresheje inzu bamuntu yishyura ibyo yajyaga nago byishyura ndavuga nyine nakundi ndatuza ndamwihorera mitampanga ndavuga ati nago nzongera kubana nawe mitampanga ndagenda njya gukora handi kicukiro maje kuhakora nkajya ngenda bamemba urumva nangira muri ubwo buzima nagezeho burya y'Imana ikubwiye ngo ngukesheje ibisazi bigukiza byari byo nagezeho ngewe nsara numva najya ngenda natoragura amashashi mu muhanda nagera mu nzira nkibuka ko natoraguye amashashi nkajugunya ndaje ndabwo buzima burakomeza najya mbasha gusenga ongeze bari gusenga ngasenga kujya numve ko nakwiha amahoro najya nkabwira umuntu nkamubwira ati rero nageraga mu nzira nagera mu muhanda muri kaburimbo nkikorera amaboko ku mutwe nkagara muri kaburimbo nazi ibyo ndimo modoka zikavuza ihoni ako simbyumve bitewe n'ubuzima nari ndimo n'ubuzima nari nciyemo simbyumve cyatumaga wiheba bigeze aho ngaho yenda usibye ibyo bibazo bitandukanye wari umaze imisi unyuramo yee cyatumaga niheba bigise narebaga ukuntu na mama mfite na data mfite nareba n'imiryango mfite nago ibasha kunyumva na n'ikene mariye nabwo nabireba nkabona birancanze nkavuga ati birutwa nuko napfa nkavaho cyaniraga gahinda cyane uko na mama nayo mfite na data nayo mfite nabashaga kugira ikindi nkabona na n'uwabasha kumoza nkabona n'umuryango na n'umwe wabasha kumbwira ati ihangane kuko muka data mama papa yarafite undi mugore none arangije njya kwa muka data ngiyeyo nabwo musaza wanjye ari kumiganganya ce yazanye ubuhiri bwo konyica mageze musaza wanjye muka data arangije arambwira ngo nubundi nguri ikirumbo warananiranye nibyishe nanyuzemo warananiranye uri ikirumbo genda ugire gute soho kumvire mu rugo ugende
basazanje tubindimwe kuri papa bande baravuga ntago twamutangira ijoro mwihorere araraho ngaho icyo cyatumaga ibyo byose mbikurura namara kubikurura ngavuga ati iyo mama ataza no kumbyara nkaba narapfuye nkifiraho nkigendera ko nawe nari bubwire na mukuru wanjye na muri mwanjye na namusaza wanjye wundi kwavukanaga nari bubwire ndangije ubwo ngubwo makoze Kigali nyene naho nzi ngo nje kuvuga ngo nduhuke mahure n'ubuzima bwiza naho umugore amubyarange na wangira uko nguko ariko ibyo byose bikaba sinavugaga bite n'agahinda nahuraga nako yankoraga ikintu ngatungwa n'amarira gusa ntago nabashaga kuba navuga ngo nobore mvuge naricecekiraga bakabona fasha umwanzuro ncecetse kuko numvaga isi narayihaze nibiriho byose narabihaze avuga ati basi reka niturize nicecekere izamesha amahoro haraho nagiraga mfu mutima urenda guturika nahura n'umuntu sinavugishaga abagore kuko numvaga nakiza cy'abagore nahura n'umuntu umupapa nkamubwira ati wiriwe akambwira yego numva umutima wanjye uraruhutse umva nibwo ngize amahoro nkahita nkomeza urugendo nibwo najyaga muzi ngasanga amashashi ndayafite nangiza nkongera nkayajugunya biza kugeraho nyine mba muri ubwo buzima bwo mu kazi ko mu rugo maje kuba muri ubwo buzima bw'akazi ko mu rugo biba ngombwa ko ngira gute mbona amafaranga asubira mu rugo nari maze kuba mukuru maje gusubira mu rugo ndagenda noneho njya kobe wacu majije kuhaba mfata inzu y'uburushye n'ubundi yagiye nyine ndi umukobwa nawe nari kubwira gucya na gucya bamye umukecuru umuntu umukecuru amenza arambwira ati bere hariya ndahaba nkajya mpinga amasambu yacu namara kuyahinga mvuga ngo byibura mborane ndeko nzabona n'amasambu yacu bigezeho gatondo ngera ndavuga ati nakundi maze kuyabona nabwo habaye iminambara ndavuga ati nundi washatse kunyica bamahatoya handi nibahama ndavuga ati nundi washatse kunyica kera nubundi nushaka kunyice turwanira abayobozi bahari hari igihe uba mu buzima ukumvura iyanze kumva nta n'icyo uri cyo imbere yawe ukavuga ati nubundi buzima bwanjye burangirira ahangaha nza kubaho ndavuga ati reka nze nonge noneho nkajya nkorera ku gikongoro nkakorera aho ngenyamagabe nkakora akaso mu rugo bigera aho nza guhura n'umwana w'umukobwa turahura turamenyana nawe yari umufiyemeri arangije arambwira ati rero ngo ino ngo njyane i Kigali nekeresha i Kigali ubuzima nahuriyemo nabwo ntabwo atari kwenda ubwo ari wunjyanye nta kibazo ngaruka i Kigali nje hano i Kigali ndaza nabaga hano ku Gisozi umwana w'umukobwa ariho yambeshaga arambwira ati nzajya ndangura imyenda nimara kurangura imyenda ugende ugire gute ucuruze tunacuruza inzoga ariko nkafata no kuvanga reka nze ngumye nisengera Imana agatubwo ngiye kubana nawe nganze ko nari bige na kibazo arege umuntu izera umuntu ariko akaba ari umuhemukira mageze narahamara ukwezi arangije arambwira ngo Gerardine ndavuga ati karame ngo wowe ngo kuvajya hano na kintu wa Maria na kimwe ngo kuko amafaranga wansanganye 1600 niyo ngifite na kindi kintu wa Maria ate nufate nzira ugire gute ati sinzi ukuntu ugomba gukora ndamubwira se uragira ngo ngiye nkora iki niba tujyana gucuruza amafaranga winjije akabaranga ngiye uragira ngo nkore iki nabwo anyigisha mu buzima nabwo ndavuga ati ubu ni ubuzima noneho ubwo ngubwo hirya yaho nibwo hari hari umugabo wahakoraga arangije arambwira atari ku bundi kukuze nge namubonaga nk'umusore namubonaga nk'umusore yarikoreraga arambwira ati wundi kuko uze wakwishakiye umugabo haza umudamu uhita mujya arambwira ati ho kugira ngo uyu mugore akomeze guhangayikishe agucyurira wakwishakiye umugabo nubwo ngo wari ufite abagore barindwi yego naje ndavuga ati nta kibazo nzabyigaho naje kugira noneho ndangije hagati yaho ngaho ndavuga ati nakunde biri bugende mbafashe ndavuga ati aho kugira ngo njye gushaka umugabo cyangwa mbe kuri yese afazari nakwiyahura bikagera inzira ubuzima bwanjye bukagarukira kuko nakuruga ubuzima bwose nabayemo mbura mama afite imyaka 5 nkabizana nkabikurura ubwo mu rugo nkabukurura bita mvuga ngo kubaho kwanjye naha birangiriye cyo gihe fata amabuye ya radio maje kuyafata ndavuga ati ndayahonda maje kuyahonda ndavuga ati nakundireka ngende njye kwiniyahure n'ubundi nipfire njya mu nzu nambara imyenda atabizi uwo mugore ndayambara yose maje kuyambara ndasohoka maje gusohoka nicara iruhande rw'umuryango fata amabuye ifu imwe nyifata mu ntoki ndayipfumbata ibindi ndayi nayo nyishyira mu ishashi
ndaceceka ndamwihora umutima ngisha inama ndagati rero nakonde papari sinababarirwa natazababarirwa nundi kuba kuri isi nta kintu bivuze nta n'ikintu maze mugenge yakujya yafu nari fite mu ntoki ataturuka umudamu hirya icyo zaba cyo nawe kijya kirakurindira aturutse higerangije arambira ngo niko Gerald ibyo nibiki ufite mu ntoki ndamugira nacyo yego ndamuga nta kintu mfite wambabariye ukambwira ibintu ufite mu ntoki ndamuga nabyo mfite mbabarira mva imbere ahubwo mba ndaturitse ndarise ndamugira mva imbere nta kindi kintu cyawe nta kintu nshaka igendere rya mu nzu ukora ibyawe ndeke aramwana ngo nguvu ruhande uwo urashaka kwiyahura ese uri yahurira umwana w'umuntu kugira ngo bigende gute ese Gerald urabone ejo hijya yawe hejo hazaza uzu cyo uzaba cyo kugifata umwanzuro kajya kwiyahura ukabaho muri ubuzima ushaka kwiyahura deje ndamubwira ati kuba ndiho birutwa n'uwapfuye akavaho urwatwaye mama yabarengeye rwari kwagwaratwaye nk'abarengeye wipfira basi bikagera inzira arangije arambwira ati tisana kibazo tinago mbyemera jugunyifu nako mu buzima bwose nakundaga kumvira umuntu kuko nise mbijugunya maze kubijugunya ndamwihorera nibwo haciyemo iyo misi umugabo ahita ambwira nayo haciyemo nk'imisi nk'itatu arambwira ngo ntidushakane ariko nimaze kubona akazi ngiye gukora ariko kumushaka nago namushatse mvuga ngo yenda ngo binjemo ku giti cyanjye yarambwiye none harambwira ati rero nujya mu kazi we yari yakinye diru yari abakobwa babiri atendetse yari gyewe n'undi mukobwa unda kamubwira ati rero wowe uzangenze nge nawe tuzasezerana dukorana urukiko tubone kubana arangije nge warambwira ati rero nubwo ngukunda ariko hari undi nawe urindi gukunda uri mu kazi ko mu rugo abikubwiza ukuri ati hari undi ndi gukunda uri mu kazi ko mu rugo mwabasha kugira gute kwabasha kubana ndamwihona aho ngasa nta kibazo nta kintu bimbwiye mpita mbona akazi ka 15 nkabonye mvuga ngo nigendere arangije arambwira ngo abahita bamugira ko ngiye kugenda urumva ko ndi warari kumunaniza ashaka urukiko none arambwira ati rero mbere yo kugenda uze kuzo senzereho usanga aho nkorera unsezereho ndagenda maje kugenda ndavuga ati nta kibazo aho ngiye nagari kure ndagenda nk'aya mu masaha maje kugenda ndavuga reka ngende ngiye kumusezera abwire ko ngiye mu kazi ndahagera nyihagera arambwira ati rero bawicaye aho ngaho ndaje ngiye ku muhanda asiga inzu idakinze ndicara ndavuga ati arahita aza yaracanye mbabura ashyizeho inkono arambwira ati ndahita nza kuko akazi nabujyamo saa moya yahari hafi arangije arambwira ati nta kibazo ndagusanga ndangije ndagenda maje kujya bwaraza yaragiye ajya guhaha maje guhaha yangezeho saa yine n'igice ndavuge se sindi buturugo rw'abandi sindi bubigenze ute nihagira ibyibwa aravuga ko ari nge wamwibye usanga abasirikare n'ubwoko bo busange bageze gutengeye baramuhoteye nazi byo ndimo yari umusirikare ariko akora atanda avuga ati nakundi yarafite iriya ranka mu gisirikare repete mu gisirikare ntabwo mbyibuka uko urihaciyemo igihe ntabwo mbyibuka yego noneho ndangije ndavuga ati nakunde biri bugende araza amajije kuza arambwira ati nubundi ugomba kuba umugore wanjye nabindi nagitenge namwenda nani kintu najyanye ni kwakundi neje ndavuga ati nubundi iyi sayine sindi bujye komangira abantu ngo ngiye gutangira akazi sindi busubire kuri uriya mugore nakunde biri bugende nguma aho ngaho nshaka gutyo majije gushaka mba mbaye umugore nahageze naharaye nubundi ninda yinjira mpita ntwara inda maje gutwara inda nawe nago yanyoroheye nakomeje muri ubwo buzima nyine nawe uhita nyinjiza mu bundi buzima nange se kutangurira igitenge angurira umutabo umwe w'igitenge mba ari wo nambara kubera ubuzima nari naciyemo numvaga nta bintu byinshi byo gusoforosa umuntu mu mutwe ndamwihorera ndangije ndavuga ati nakundi haciyemo ukwezi nibwo nagiye kumva numva abantu bari kuvuga ngo runaka yashatse ngo mana we ngo mbega umwana w'umukobwa wahohoteye nari ifite imyaka 19 nenda gushyika 20 ngo mbega umwana w'umukobwa wahohoteye ngo mana yanjye ngo abaye umugore wa karindwi ndavuga ati mwami Yesu ntabara sembaye umugore wa karindwi gute munaza kungambwira ati runaka yashatse abagore aba n'aba afite abana babiri abagore bose barananiranywe atubaye umugore wa karindwi umugore barindwi yabyayemo abana babiri yabyayemo abana babiri ubwo boneza urubyaro
Ntago yakoma neza arakubwira akakubwira ati ngewe muri barindwi harimo nababa barajyanye n'amada yanjye nkaba naza abana bandagaye rwose ubona abana afite simbazi. Oh niko avuga. Ewe niko avuga. Akavuga ati abana afite simbazi bashobora kuba bageze gute ari beshi. Tigusamba nitegura ku mugore wasaza ambwira ngo umwana nuwanjye nziko nabanye nawe namubwira ati umwana noyo. Akabyemera. Ndanyije ndavuga ati ndakomeza nkurikirana amakuru sanga koko nibyo nawe ndabimubaza arambira ati bakubwiye barindwi bonyene ati ahubwo wowe tibakubwira barindwi ati ni beshi ati nange ubwanje sinzi no mubare wabo ariko banza aragira gukuri kwije ndicara ndavuga ati rero nubundi ni hahandi wananiwe abagore barindwi ngiye nacyo ndicyo ntago nzamushobora ndabanza ndagerageza kwezi kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu ndwaza mbona biranze atangira kunyereka ingeso nyinshi mbi amaje kuzinyereka ndavuga ati ingeso mbi ubwo ushatse kuvuga iki ingeso yancishije nawe mu ikosi kuko naramubwiraga kamwe amubwira ati se wampa amafaranga yo guhaha yageze hazana na mukureba abana ngampa amafaranga yo guhaha yarangiza akambwira ati uze kuri butike ndagufata ibyo guteka twaryaga ikiro n'iruso cy'ibirayi tugacana kuri gasenye ndareba ngabona amafaranga akorera nkareba ibintu byose ariko nkoresha mbona n'ibisanzwe icyatumye nza gufata umwanzuro nyamukuru mukuru we yari yaragiye amaje kugenda ndamubwira ati rosheri ndashaka amafaranga yo guhaha arambwira ngo byabayemo ibintu bika bibiri yambabaje mpita afata umwanzuro arangije arambwira ngo uze ku muhanda agura ibirayi turateka tumaje guteka hamwe hari aho yanyise umurozi aramwe undi umurozi nazi n'umuti w'igicurane ndavuga ntacyo bitwaye ukora ibyo ushaka nta kibazo noneho ndateka amaje guteka arangije mu gihe nyarura ibiryo kugira ngo areke bya biryo simbige mu gihe nyibyarura bya biryo byose ababirutsemo ntabwo se wa mugabo we ndamugira mugabo ibintu uri kunkorera ubundi ni ibiki urafata ibiryo ukabirukamo mbigenze ne base mbwira ko ufite iseseme nkaza ni base kaba ari yirukamo birarwaye yari muzima urumva ko ari kagahimano ko kugira ngo na bya bindi nari bo bijye ikose ryari ritangiye arangije ndafata ibase ndaterura naro arambwira ngo ari konza ni ibindi bityo nabwo ndabizana ndacicwa ndabimuhereza maje kubimuhereza ubwo wa mwana kizora abanza urahanagura ndabanje ndahanagura ngenda narora n'ibisigaye mu isafuriya nabwo abikora uko nguko n'ibindi waruye nabyo bikora uko nabyo abikora uko maje kubikora uko nguko ndatuza ndavuga nakondeka negere mu buriri ndyame maje kujya mu burinda ryama ndavuga ati rero ibi noneho si ago mbizi ko nanabishobora nanabivamo none harangije ndamubwira ati nta kibazo turyame turaryama navuganaga n'undi nari narabyara ndi arifite nk'amezi atatu nambwa nakundi byagenda ndatuza ndacicika noneho hari aho byageze ndetse nambwa ati ariko reka nkubwire igisirikare n'igipolisi bifitanye isano niko nambwira nawe ati igisirikare n'igipolisi bifitanye isano ndamubwira hagati y'ahangaha n'utanyica ngenda kwica n'ubundi urugo rubi rutwa na gereza ndamubwira ati wampangayikishije bishoboka mu mezi angahe yose maranye nawe wahise uhinduka umupolisi ngewe namubwiye ati uraba umusirikare nanjye mba umupolisi ibintu bifitanye isano ubundi ninjyayiza nkwihorere tugere ariko yaraze ubwenge kuko yabonaga umujinya afite n'ibyankoreraga naragiye mfata icyuma ndamubwira ati kuko nabayeho mu buzima bubi ndamubwira ati wowe kukwicwangica turi hano mu nzu turi babiri ibindi bikagera inzira arangije aranyihora araceceka nditotomba ndivuga ya arangije imyenda ndavuga ati po n'ubundi byose ni kimwe ndi se njugunye icyuma hariya ndavuga ati reka nitorize njye mu buriri ndamubwira ati haciyemo iminsi ibyo mpita mbyirengagiza ndamubwira ati rero ndashaka yuko uzaza ugafata imyenda yawe ejo utaza avuga ngo narakwibye hari ibintu byawe najyanye nubwo ndipfubye na mama ngira na data ngira ariko ntago nabura naho najya kuba ku buryo nabaho umwana we nzamubyara nina namubyara ubwo nakundi bizagenda kuko nahise sinamusiga imusozi na mama namusigiye na data namusigiye twagendana twese njye n'umwana wanjye arangije arabireba arambwira ngo he urashaka kunyicira umwana ndamubwira simwishe ahubwo mbwira afata imyenda yanjye ariko hagati y'aho ngaho nyuma yaho cyahise kibana none namubwiye ati mpa amafaranga yo guhaha arangije aragenda agura ubugari ahantu amaje kubugura
afata inyanya aramwe afata zino nyanya ndazitogosa maje kuzitogosa noneho ndamubwira ati fata bwa bugarita ubuteka uko ngo kunamunyu nakenda usaba nanu duteka ubugarita urariye arazanyereka ko nakibazo nana amafaranga yabonye cyaje ndagate nakonde ndatetse ndaturariye tumaje kujya bukeye bwa ndamubwira ati rero nako ibintu habivamo nanubwo nabishobora nubwo ndipfobye na mama afite na data afite kingura inzu yawe umpe imyenda yanjye nigendere araza arakingura amaje gukingura nanabikoze nta n'ikintu twapfuye tutanatonganye ndamubwira ati basi reka nigendere majije kunafata umwanzuro ndigendera naho narifiteho kujya pe nabikoze ku bw'umujinya n'uburakari ngira ngo munge naho narifiteho kujya nta none afite kwerekera natekerezaga kujya iwacu noneho ninda afite nkavuga ngo bazanyicira rimwe natekereza nkavuga se Imana nzajya heye kwishyurira inzu mu mujyi wa Kigali bwo bizankundira nkumva ni hatari ndagenda urumva mufata umwanzuro umuntu mama arambwira ati rero ngwino twibanire ndagenda wundi sanga n'indaya we akora akazi ko kwinjiza sanza akora akazi ko kwinjiza ndavuga se ubuzima rero ntago nzabushobora arambwira ati uzajya winjiza nanjye ninjiza ndavuga ngiye sinabishobora pe akugira ibyo mbikore napfa nkavaho ibintu byose bikagira inzira kwaruguhungira ubwaye mu kigundo nuko ndangije ndavuga ati nakundi biri bugende ndavuga nakundi ndamubwira ati sindi bubikore rimwe ndaza hanze maje kundaza hanze ndavuga ati ariko ubundi akazana abagabo ndaho ngaho cyangwa ngo abananigendeye bakakora ibyo bakora bagasohoka noneho rimwe na rimwe nkajya ndarano hanze nkasasa umufuka hanze nkiryamira hanze kugira ngo muhe amahoro nkiyorosa cya gitenge ngira aho mbona ubuzima buranze ndavuga ati n'ubundi reka noze njya gushaka ahantu hari tuwareti nkajya nirarira muri tuwareti Imana yendenderamo abandi bakajya mu nzu bakaryama nkabwira Imana ngo mana itoilet irakingwa umbabare nagira uyinyara hejuru ngende niryamiremo ubuzima bukomeze ndagenda njya kwirarira muri toilet namara kwirarira muri toilet noneho nkajya mu gakinjiro nkagenda nkirirwa n'undi barizo namara gutunda ibarizo nkatunda imifuka 30 namara kuyitunda narangiza ntwite nkagenda nkagurira gapasu ubundi buzima bugakomeza yakoragamo 300 yari ayo ngawe kuvuga ati shimye Imana watoragura utwo dukwi amesha acyuraga ari 400 ndaceceka ndatuza najya aho umugabo ari nkambwe se base ko numva ashaka ikindi cyo mama amafaranga na amafaranga afite ndamwihorera kuko byo byose byabaga ndi hafi yiwe azi ko mfite inzara ariko ndamwihorera ndaceceka ndangije ubwo ngogo mita mvuga ati rero nakundi niba uko mama twabanye mukorera akazi ko mu rugo murerera umwana nza kwibuka nimero yiwe ndavuga ariko tuwarete n'inyimazemo kwezi noneho mu kumunsi wo kuyivamo tuwareti yari ndende pe ariko kugira ngo Imana inyereke ko yandinze urupfu tuwareti yitiri dukoma sinayivuyemo noneho wa mukobwa nawe uwo wari waranzanye yari ari hepfo arabyuka kimbona arambwira ngo niko Gerardide kubera iki uri umwana mubi ndi umwana mubi gute urara muri tuwareti ndamubwira ngo mbabarira bandaturitse ndarize ndamugambabarira banaho n'umugabo neza njye wundeke nakindi kintu ushakaho njye nyirekera arandeka amaje kundeka arangije nkomeza ubuzima toilette ubwo mita yiva mu bwo bwakeye witi toilette iriduka mita mpamagara mama ndamwa muto uri hehe bite byawe ni byiza amakuru ni meza nina aramubwira ubuzima bwose nabayemo ndipfubye nakintu nera namuhishe arangije ndamutekereza ndamwa muto iyi saha ndi ku gisozi niho ndi kuba ariko muhisha ko nashatse umugabo kuko numva gatari ndi umubwire kuri telefone ndamwihorambije arambwira ati none se Gerardite karame n'ukuntu twabanye neza uri kuri ku ruhabe n'uwo muruho kubera iki ngwino ndamubwira ndagenda mashije kugenda mbana nawe mashije kubana nawe arambwira ati bo mwana mu rugo maje ku mwana mu rugo ndonya ndavuga atari ku mundi washaka gutaha ubundi bindimo ni ibiki se nzafite inda nzabyara nipimishije ese nzabyarira hehe bizagenda gute ariko icyo gihe mbana nawe mutinya naramwubahaga nkamutinya nkavuga muto ni ibintu nimbimubwira zahita nyirukana mwakajyamo amafaranga yo guhaha yayama yakoraga mu kazi ko muri bare akambwira ngo ibyo bya nijoro ujye ugenda uhahe ujye icyo ushaka nago ndi bugere nge nago ndi bugere nzajya ngiye ibyo byo kumanywa nahita ngenda nkajya mu isoko namara kujya mu isoko
twabaga i Kanombe nkagenda nkagura utwenda duke duke tw'umwana nkavuga na nanyirukana azanyirukane hari icyo nizigamiye nzagende ni namubyarira amakinana ariko byibura bazavuga yuko umwenda y'umwana nyifite uko numvaga naho ndi ndibubwire na se nabyo namubwira ariko yarazi gutwite nyuma yaho nahise mubwira ko ntwite nge narabanje ngura imyenda ndayibika maje kuyibika ngombwa yuko mubwira ati mutoni rero ndatwite ndabicara ndayimutekerereza nibyo umugabo byose ko namushatse ikintu yangize nakintu kimwe namuhishe nabwiye ndi kurambwa ati ceceka nawararira mbese bibura uvangitiranye arambwa ati none twese duceceke banze numve none ikintu bimeze ndabimutekereza maje kumutekerereza arambwira ati nako nde byagende ihangane nge gushaka ikintu ubonera mituweli nge kubwira mukuru wanje nde kunakubonera mituweli abana b'Imana beza bariho ndinimara kuyikubonera nzare ikintu wabyarira hangaha agiye asanga mituweli yari kunshyira ku muryango wa mukuru wiwe asanga bo barangije kwishyura ambwa ati nakono byakunda njeje nambwa ya nakibazo noneho anyohereza kwa mukuru we arabibatekerereza arambwira ati genda ubufasha imirimo mike mikeya mugiye na mukozi bafite ako ndicira ambwira mukuru ndambwira ati rero genda umva ashaka gutaha ndashaka gutaha pe ndashaka gutaha nago byavamo nini narasize minze nyikiva ko nyiva mu rugo ne narasize minze ibijumba nagize ne ndavuganye no kurako n'imyaka yanjye yeze ngiye kwicara mu rugo barambwire se urajya hehe n'ubuzima urimo ni ikintu kuno wabayeho uragenda uje hehe ndaga nta kibazo hari inzu nabagamo mukecuru yari yaramaye nasize nyikenze harimo akungwa arimo niki ndagenda nicara aho ngaho nambere ifurara Yesu bizo mitamfata umwanzuro n'ubundi nzakuvuga ati reka nahe majeje gutaha ndangije mitangenda barama amatike ndataha maje gutaha ngeze mu rugo basaza banje ati he yaje noneho nari narayibyubuhiye ndane narabyubushye nabaye nk'umuzungu nibamenya nibyo ari byo bagira ngo nanda afite bagiye kubimenya ndayenda kuvuka bayibarira amezi atandatu cyangwa arindwi ndagira mitandukanga ku byangombwa ndipimisha maze kwipimisha asanga ndi muzima yerirandi ndasanga ndi muzima ndavuga mana ndagushimiye yuko wandindiye mu bibazo byose narindimo ndangije mba mu rugo majije kuba mu rugo ndabyara maje kubyara nangirana n'ubuzima bwa kibyeyi n'umwana n'iki nzareka twica twihangana nza guhamagara papa wiwe ageze mu mezi arindwa umwana ndamubwira ariko wambwiye izina ry'umwana ngo gihe wabyariye se ubu ngubu ngo nibwo wibutse yuko ngo ngomba kukubwira izina ry'umwana ndamubwira ati reka nkubwire rimbwire n'utarimbwira ubyihorere undeke undeke nta kibazo naramwise ubwo umbwira yawe niyo nshaka kugira ngo menye mugabo arangije arambwira ngo rero uzatega ugaruke uze nzakubwira izina ry'umwana kuri telefone ntabwo nakubwira mu izina ry'umwana kuri telefone nzakubwira i Kigali ndavuga ntabwo nzihagarukana nawe ibyo wankoreye birahagije ntabwo nzihagasubirana nawe ndeka nipfire umwana wagwa nyine azabeho nk'utagira se ntacyo bitwaye noneho akajya araranisha umutwe akamamagara kuri telefoni yundi nawe nari mfite yarangiza umwana akagira umwana akarya arayarira gacya mu gitondo umva telefoni iritabye ati mumume tuvugane noneho bigeraho n'imiryango ibimenya irambwira ati ariko uwo mwana w'umusirikare barinda kutwica wajyanye umwana w'abandi basigaye batera ubwoba se nyine we barebaga ukuntu umwana arara arira sinzi ibintu yamukoraga umwana akarara arira ntasinzire akimara kumenya ko nabyaye tumaje kuvugana ntabwo nzi ibintu yakoze kujya umwana araraga arira ntasinzire kandi twamara kuvugana umwana agaceceka akaryama agatuza hacamo ikindi cyumweru yatekereje umwana we bikagenda uko ngoko njeje ndavuga ati nta kundi nyine reka ngire barambwira ati jyana umwana w'abandi aho kugira ngo apfe ndavuga ati nta kundi ndafata inzira aranyohereza amatike ndongera ndagaruka maje kugaruka i Kigali turabana turongera turabana ariko mu kuza ndamubwira ati rero nubwo njye nawe dusubiranye arambwira ngo mugore mwiza ndagukunda ntabwo ibyabaye byose rwose sinzongera asaba imbabazi arambwira ngo ntabwo nzabyongera narihanye nasanze ari njye waguhemukiye nta kindi kintu nakukomereye ndamubwira nta kibazo nagati ariko nubwo ubimbwiye ntabwo biri bumare n'umwaka n'igice n'amezi atatu uti niyo nguhaye utarongera gusubirayo amezi atatu n'igice niko byagenze yahise aduta mu nzu y'ubukode amaze kuduta mu nzu y'ubukode
narahageze arabanza nyine akanyereka yuko ari umugabo akamahira gitenge atanguriye cyajya arakingurira inkweto nigeze nambara abasha kuzingurira mbese anyereka ko ari umugabo noneho yisubiyeho najya kumva nahamaga telefone ye nkumva yitabwe n'abandi bagore nkumva ari kumwe n'abandi bagore nkavuga isi ibi ni ibiki aha nkamuga se kuki numva uri kumwe n'abandi bagore bimeze ute ngo ho yango nahantu nacaginze telefone ngubwo nabayitabye namugaye se nakibazo nacyo bitwaye akaza none akajya atwara umwenda umwe imyenda yose irindirangira abadutaye mu nzu gutyo amaje kuduta mu nzu gutyo ndeje ndavuga ati nakonda ubuzima burakomeza mita niga kujya gutunda umucanga nabagahantu bitazangiye ngatunda umucanga nkajya kwibase ndavuga ati ngiye kwirerera umwana ubundi nitoreza ndera umwana ndamurera umwana ageze mu myaka 5 deje ndavuga ko ndo bo tsaba muri ubu buzima kugeza cyari washaka umugabo wakwishakira umugabo mama we ndavuga nakuti ati wakwishakira umugabo ubundi ubu buzima nazo bamwe ngageza giheke arangije noneho hahita haza umuntu arambwira ati rero Jaradine imyaka ubaye hano turakozi uritonda urihangana na mico mibi ntago yigeze utwara abagabo babandi ntago twigeze tugira ndashaka kukurangira umugabo shaka kundangira umugabo atego namugira ese uwo muntu uramwizeye kuburyo ujya kundangira umugabo niba naranze abasore nkanga niki uwo muntu uramwizeye arambwira ati ndamwizeye nta kibazo kiwe ni umurokore arasenga nta kibazo namugira yesawa nta kibazo wari warakiriye agakiza icyo gihe nari nsigaye nsenga ariko imana rimwe njya gusengera hano mu cyumba imana irambwira ngo ugiye kugwa mu mutego w'umuntu w'umusaza uzahura n'ibibazo byinshi awi noneho bancira mu marenga uko nguko ndabese ko nta musaza ngondana nawe nta muntu nziranye nawe bibyitwa ubuhagurutse ugiye nyacyonga mba ndahagurutse ngiye nyacyonga maje kugenda ngiye kubonana n'umugabo ndavuga murebi ndavuga nashakaga kujya ngo mbanze murebi noneho ngeze mu nzira umutima ukambwira ariko wasubiye mu rugo undi mutima ariko wowe nta makuru ufite nahitenge itarungurutse banze ugende ujye kureba uwo muntu ureke ko mwanga utaranamubona ndagenda maje kugenda amasaha noneho ngera mu isoko ndavuga ati reka mbanze nikinga uyu muntu mbanze mumenye koko by'ukuri mbanze nisanga bidahubuye ndahita nigendera arampamagara acuruzaga inkoko arampamagara maje kumpamagara ndamwitaba njyaho nitegeye mbona niwe ushyize telefoni ku gutwi atera uyu mwana ndavuga ati ariko noneho Jaradine naruha si uyu muntu niwe bambwiye bandangiye ese ubu nkora iki nije metamine se ndanga ati esa wabite byawe sete ni byiza makuru imeze uri hehe ati ndaha mu isoko ndangangiye nago ndahagera uko naramurebaga ne namurangije ndangangiye nago ndahagera kugira ngo mbashe kugira gute kuza kumureba kugira mbashe kuza kumureba ndanakata amaze kumubona mita nkata nisubirira inyuma maje gukata nsubiye inyuma ndangije noneho mita mvuga ati reka reka uyu muntu reka ngeze mu nzira atari ko mutanavuganye umwangiye iki basi genda ubanze umuvugishe wumve n'imvugo yiwe wumve n'icyo asabwa n'icyo ashaka yari muri 47 gucyo hafi 50 ndavuga ati noneho njyayo majije kujyayo ndamureba noneho ndamusohoza amaje kumusohoza arambwira ati rero ngwino njye kukwereka mu rugo ndamubwira yesi aho nta kibazo abaga hano karuruma ubwo ndayije ubwo ni inkokora zifite mu ntoki inkoko yari yamaze kuzigurisha ubwo yari afite umwana mu ntoki kuko umugore yari yaramutanye umwana nangije ndavuga ati nta kibazo turagenda tumaze kugenda arambwira ati ku rusengero ndimo ndasiganwa n'amasaha ku rusengero ndashaka kujya gusenga noneho banzuze urebe urugo ndagenda ngiye kurureba ndahagera nditegereza ariko numva n'ibindimo noneho abantu baho ba bishop n'iki byose baragaserera ati ni ukuri nta kibazo ati uyu nguyu umugore we yaramutaye yagize gute amutana umwana Jaradine turana ufite umutima mwiza waza ukamufasha kurera umwana nacyo bitwaye ndavuga nta kibazo maje kuvuga nta kibazo ndamita nanotega nditahira nisubirira mu rugo narambwira ngo ese uzaza ryari ndamubwira ko mbanze mbyigeho no akomeza kunesha umutwe akomeje kunesha umutwe nawe ati nzaza ari kwa gatatu mfunga ivarisi baramerekeza n'umwana umugore njya gushaka
mageze naho naharaye ninda nabwiraramo nabwo nahise ntware nda yizo manga maje gutwara inda y'imanga mita nangirana no vuga ati bundi ishuri ryavaga irindirize irindiriva irindirize neje ndavuga ati nakonde byagenda reka mbo mugore se mu mugabo kutangura ni gitenge arambira rero na mafaranga ndi kubona mugore yari yaranaye na mafaranga ndi kubona ihangane ninyabona nzake kugurira ariko ari byane niguri nabitahanye ndambwa nakeze ndaba nambara ibyo mfite arangije umugabo abageze gute tuba turabanye naramarayo ukwezi ko natashye ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatatu itariki zirindwi z'ukwezi kwa kane aribwo ikinoma cyari bube mukeba wanjye yahisaza mubye nahamaze ibyumweru bibiri ibindi byumweru bibiri mbibana ndi kumwe na mukeba ndambwe se wa mugabo we kwambwiye kutazongera gusubirana n'umugore wawe tukaturi kumwe mu nzu turaba cyaba babiri bimeze gute arambwa ngo sibye abagore b'iki gihe mwananiranye ngo kubatunga muri babiri na kintu bintwaye wamusaza ukijijwe yasaza yakuzanye nunda ari munzu cyangwa yasa muzanira ho nyuma we yahisa muzana e wamaze kwagira tazana nundi namaze kwajya amubaze byo mweru bibiri wa wundi wari warataye umwana aragaruka eh waragaruka agarutse neje ndamubwira ati rero umugore ndabonana mbona nakundi biri bugende ndamubwira ati rero runa ngiye mfukama imbere ye ndamubwira ngo ninjiye urugo rwawe nabizi nza kugusenyera nabizi ndapfukama ndarira ndamubwira ati ngusabye imbabazi kuko ibi bintu banjyanye mu kigare nago nari nzi ko bavugaga kwa mutaye nago nzi kaza kugarukira nibavuze ngo ntadutunge turi babiri nakundi bigomba kugenda ubwo nyine tubane turi babiri basi mwaraga kuburira bumwe umwe arafite cyumba cye na ubwo urumva ko aho ngaho tugihari twari twegereye urusengero ayo mahana atarayako nyine twari twegereye urusengero bamaze kubimenya baramubwira ati rero ntago urusengero rwacu rumenye ko utunze abagore bakasengera hano bagore bose nabaririmbye nari umuririmbye n'umugore ari umuririmbye byongeyeho nari n'umudiyakoni bari baranyeze umudiyakoni mari barangiza umudiyakoni byose nyine arangira avuga ati nakunde byagenda babimenyera avuga ati nago ibi byabaho banaduhana yaramahana no ku mugabo aratwimura amajije kutwimura atwimura andi mwese muragira nta kibazo ese atwimurira andi turagenda tumajije kugenda turabana noneho tubana turi abagore babiri aho dukodeshere inzu y'icyumba kimwe na salon umwe akajya arara muri salon ndakarara mu cyumba wese akarara nawe yarazaga umugore umwe uyu munsi ku wa mbere kwa kabiri akaraza undi nuko twari twibaniyeho ntashari mugira na ntashari twari dufitanye naki gufura tukajyana twese guteka niba uyu munsi nge ndi burarane na sheri turajyana muri dushe twogane muheke ya nuko ejo nakurikize uko keya zibeke ya mu bintu byose urangije ubwo biza kugera nyene noneho urumva ko nge nari mfite indangagira ibyo wese nta kibazo yagira gashiriko kubona nyene yakoraga se we nta kintu yagiraga nta kibazo yagiraga kuko ni ndaga kudutera amashyari okay waranaga nubwo bajyaga mu cyumba undakarara muri sa ubwo niba nyene ho ya nabwo yajyaga mu cyumba ahubwo we ubwo niba nge nari mfite matura muri saro uyu munsi akaraza ndazaga aho muri saro ejo akajya kuraza aho mu cyumba buri wese arafite uburiri bwe twese tukarara nuko nguko nyine n'umurimo w'Imana murakomeje kurusengera n'umurimo w'Imana tugakomeza kujya kuririmba nta kibazo n'umudiyakoni n'undi rero muri twese turi n'abaririmbyi n'umudiyakoni na hari umuririmbyi twese tugeze mu kibanje none harangije ubwo nyine ndavuga ati nakundi noneho bigeraho mukeba wanjye azana amakantu abona we kubyihanganira bitari bukunde abonye kubyihanganira bitari bukunde we yakurazaga kenshi kurutwa mu oya ni umunsi umwe ubwo niyo yarandazaga ku wa mbere ku wa kabiri yarazaga undi tukabanaho muri ubwo buzima noneho mu kubanaho muri ubwo buzima bigeraho mukeba wanjye mugara avuga ati rero ngiye kugushakira inzu ngo ukodeshereze ukwawe nawe mutukodeshereze ukwe nta kibazo inzara yishaka amajije kuyishaka njye ukwanjye nawe ajya ukwe ariko ubwo kuva icyo gihe duhita tubyara nabo akajya yita kuri wa mugore mukuru njyewe akajya nzanira ibyo ashaka ibyo ashoboye ariko nanjye nkajya kubikora nkavuga ati kuko mfite umwana wanjye sinzamwicisha inzara nkagenda ngakora nkajya kunangura amatafari nkajya fata isuka nkajya guhinga ubuyede nkabukora buri kimwe cyose nkagikora nta kintu nasubizaga inyuma afite n'inda y'abana babiri mu nda ariko nabizi neje ndavuga ati
ubwo mbona ko atakenkurikiranye bangombwa ko none twinjira mu byo kuregana ndavuge se natanyishyura mituweli ko nazongera kujya kubyarira iwacu ibi bintu bimeze gute nanyishyure mituweli arayishyura akageza akishyura inzu ariko atari bugeraho ngaho mu rugo ndinda nzara maje kubyara noneho nabyaye abana bameze umunani urumva mbabyara ndi guhangana na se muri ubwo buzima aravuga ati nantu bwa bana arabanje warabahakanye arambira ati abana sabanje arabahakana abantu baramukire se uri hakana abana gute mwarabanye muri agore babiri aba baguruka bimura hangaha tuzi ko aramukeba nundi bose babana mu nzi imwe noneho duhera ubwo turaburana tumaje kubona nabayobozi urumva ko twe twaraburanye ari ibintu birebire nkajya kumwaka imyenda arayinyema ndinda mbyara gusa imana icinzira mbona amafaranga nigurira imyenda uko nakoraga nabikaga makeya ubundi nkavuga ati reka nze nikomereza ubuzima noneho arangije umusoko gihe kibagabaga baramurarira baravuga ati umugore yagiye kubyara na gikoresho na kimwe afite uyu mugabo bari bari kuburana bimeze ute ataducika akagenda yabyaye abana babiri kuko ubujyo twa turi kuburana umvaga atari kubyemera hakana abana agira gute babakoresha iryo tegeko ryo gushyiraho nuzi arangije aravuga ati nakondi nyine byagenda noneho mita mvi kibagabaga ndahaba n'abana babiri nkajya meka kamwe kunda kandi mu mugongo nawe ngeraho inzarira dukubita ndavuga nakonde ngeraho ndataha nashye njya muri yanzu ariko mu kibanje ku minota nyuma za kundeba umugabo aramubwira ati wakwanga konjayo ntagazari ndava kwa muganga nabanje kujya kureba ko yabyaye ngiye yo nundi uzatwirukane nawe waramwangaje mu kibaraza kwishyura ibitaro tumaje kwishyura ibitaro nuko aramerekeza noneho nabanaga mu isengere zanjye aranje arambwanga se ushanga ati karame ubundi urajya hehe cyakora cyo ugende ubane n'umugabo wawe n'ubundi yongera batunge nko arabatunze muri babiri kuko kugeza amagenga yangaya inzu irimo bavuze ko bari gusore bakakujugunya hanze ke kuko umugabo ntago ari kwishyura neza ndavuga na kibazo banjugunye igikuru nuko nabyaye nkabyara amahoro banjugunye babigenza gute nakundi ndabaho uko ngo nakundi biri bugende mukebanje aje arambwira ngo Jaride wituza umutima nitugera muri ryanzu bakodesha bakanga kukugira ndafata abana dutonda ibintu byose tugende twongere tubane nkuko twabanaga ko kabana nabe none harangije aravuga ati nta kibazo tuhageze nyirinza arebye ukuntu nzanye abana babiri arebye ubuzima aravuga ati nakundi ati aravuga ati nakundi rero ati nibigenze uko nguko ati ubuzima bukomeze meta nangirana n'ishuri ry'abana babiri nkajya mbitaho nakonje byari kugenda ko niyari no kubareba barenze bagira imyaka 6 atavuga ngo se hari n'ikintu na kimwe yabamarira ndavuga ati ubuzima burakomeza nkomeza ubuzima mbacira ishuro aho binaniye naburi intege nya nkavuga ati reka nze mbafate ngende nge gusaba nakundi nasabye rimwe mitambwira imana ndavuga ngo niba ari wowe nakoreye byari byancanze ndavuga niba ari wowe nakoreye bari bakiri batoya ndavuga niba ari wowe nakoreye ntago ugomba kwirirwa nsabiriza bigeze imana kakagenda kuko nagendaga mfunguza niko nanagendaga ndi kumwe n'iki turi kuburana bamubwira ati turashaka gupima groupe y'amaraso y'abana tugera mu rukiko rukuru kugira ngo bapime groupe y'amaraso y'abana naye barebe ko abana atarabe bamuca 400,000 bamaje kuyamuca aravuga ati sinayibonera Ifaramwe ati rero bangira inama ramwagakije Geraldine abana babyaye n'abanyamugisha aho kugira ngo ukomeze muri ubu buzima agenda wicare wirerera abana icyo uzaba cyo Imana irakeze mura n'abagira neza akajya bagenda bafasha abana babishyurira mituweli umudugudu bishyura mituweli n'abaganga bari bamaze kumenya nabo babishyura mituweli ndavuga ati nakundi guko mituweli nizo zayimangakishije nk'ibaze ukuntu barwara nkajya kibagabaga barwaragurika abana bameze 8 ntago byari byoroshye bakagwa imisonganyiruka kwa muganga ibintu byose nkagira gute ari nge biri kureba ku mutwe ndavuga ati rero nanjye fata umwanzuro ndavuga ati wa mugabo we sinzongera gusubirana nawe sinzongera kubana nawe rwose ugenda ugiye nakundi bigomba kugenda umugabo turangije ubwo ngubwo iby'imanza birekeraho ngaho nanjye ndatuza mera nkaho nazi ko nanabyaranye n'umugabo tangira ubuzima bwa wenyine nangira ubuzima bwa genyine ubirakoroheye narabutangiye genyine biranyorohera nabure yo gukodesha nkavuga ati nakundi nkagenda ngakora namara gukora nabaga mu nzu ziciritse nkavuga ati ndaba mu nzu ya 2500 cyangwa ya 5000 ko ngoko kugira ngo mbashe kugira ku kantu umuntu abatuye ni mu cyaro cyatanu ku kwezi ari mu cyaro ku kwezi na 2000
urumva nyina agashambureti ka bibiri ko akabamo nabana batatu nari nkarimo nabana batatu ariko nkavuga ati ubuzima bukomeze ubuzima burakomeza ubuzima bumajije gukomeza nuko mbona abana bagiye bigira hejuru bamaze kugira umwaka n'amezi hafi bagiye kuzuza imyaka ibiri Imana yasanze umugore ko urumva njye narasengaga isanga umugore mbira Imana ndetse nkajya mvuga mana umwana wa mbere ise nago yamwandikesheje kugeza igisa hashize imyaka 9 ise yaramutaye nabana ba kabiri nabwo bagiye kubaho batari no mu gitabo cy'indangamimerere ibi ni ibiki base wampinduriye amateka ubuzima bugahinduka Imana umva gusenga kwangira agende sanga umugore kuko nasengaga niko Imana abwiraga nzakugirira neza nzagutabara abana babyaye n'abanyamugisha ikamumuriza muri ubwo buryo noneho ndangije ndavuga ati rero nakonde bere bugende ubwo ngubwo mpita mvuga ati ngiye kumva numva mukebanje arambwiye ngo Gerardite karame ati Imana irenda kunyica ese irakwicira iki ati nabuza amahoro ati ngwino aba bana tujye kubandikisha umugabo natabandikisha ndatururwa nigendere ati kuko ningende kubona wajya kona najya amangana abana babiri bari imbere yanjye barimo bararira turagenda turabandikisha tumaze kubandikisha umugabo turajyana ku murenge turajyana turabandikisha tumaze kubandikisha ubuzima burakomeza mpita mvuga ati nakundi ndaza nkomeza ubuzima nagezeho mpita mvuga ati nkajya mbasiga nkabasigira mukuru wabo nkajya gushaka akazi akwirirwa barira nuko bagira gute ubwo isaha natahiraga nyine mvuye mu kiraka nuko nabigenzaga ndaje ndagenda mashije kugenda noneho ndananuka pe ndananuka sigara noneho ndi gupima ibiro 30 ndavuga ati ndapfuye byanjye birarangiye niba ngeze mu biro 30 noneho ubundi bungeze hehe ku byanjye birangiye kuko nosaga abana babiri no kujya hakarije nibyo kujya bibuze nkabyi nkabashyamuri ko inzara yarandiye mu buryo bwose bushoboka nateye intambwe kwinjira gusenga ninjana n'ishuri ry'inzara narakoraga ariko akarije noneho ngiye no gukora nkaburikiraka namara kukiburangaza tukajyama akajya tumaze iminsi ne tutajya narangiza ngavuga ati nuko ngiraho ibyo kuva mu nzu noneho ndavuga ati umuntu aminza arambira ati rero kwishyura inzu ndana noneho bikize ngo ino nguhe inzu yo kubamo nyibamo noneho ndavuga ati noneho nishuri ngiye kwigiramo nkajya mba muri ya nzu inzu ikava amazi yose tukadaha nkatwikira imitaka abana kugira ngo batanyagirwe nkomeza mu ishuri ry'ubwo buzima ndavuga ati ariko nkajya mvuga ati ubwo Imana zanabara nicyo gituma namwara nzakomera nk'urutare niko najyaga gusenga Imana ikambwira ngo mba hafi nkayegera nkazamuka imisozi nkagenda ab'Imana ikoresheje nkabaho muri ubwo buzima noneho rimwe Imana iza kumbwira ngo nihe wigeze ubona igishwe cy'inyoni kishwe n'inzara nari maze iminsi ne najya nkagenda mvuga ngo nkatacyo umuntu nkavuga ati yewe inzara iranyishe bimeze gukena guki Imana yambwira ngo wocicika ntuzongere kugira umuntu utakira kuko abutakira bose nta numwe ugushima ahubwo arahindukira bakagufasha ngiza kongera gasubira inyuma bakakugaya ndavuga nakundi reka mbyihorere niturize ndaceceka noneho igeraho imbwira ngo ishuri ry'inzara ndarirangije ntabwo zongera kwicwa n'inzara kuva icyo gihe nagabana wongeye kwicwa n'inzara barambaraga natwe tukajya ubushima Imana ko bageze mu myaka 6 n'abasore n'inkumi ageze mu myaka 3 mukuru wabona wabasha kuba yiga ariko yaze kubona na se ahita mujyana arambira ati mu mwana wanjye ndamumuha ifura yarayijyanye arambira ati mpome mujyana ajye kwiga nge nago nasha kwigisha umwana i Kigali agenda ajye gitarama ajye kwigana n'abandi nsenze Imana irabinyemerera arambira ati mutange nta kibazo nzamufashiriza hari agenda ajye kwigayo nakunda ubwo tukavugana kuri telefoni nuko ibyanjye byaje kugenda imibereho yabiteye gute Jardine yabaye gute no gushakisha ibyo biraka ufite umurongo w'ubuzima si uyu munsi wa none ibyifuzo bya none ko yandashaka kuba ari byinshi nubwo ubu twatangiye ikiganiro mbwira ko ugiye kujya mu musozi ugiye kujya gusenga ibyifuzo byo gusengera cyane noneho ni ibihe kumva bisa nkaho bindi byagiye bisubizwa Nibyo byifuzo uri gusengera muri iyi minsi ni ibyifuzo ndi gusengera no kugira ngo Imana ime amafaranga noneho mbona icyo gukora nicare nkore ikindi nkavuga ngo rero mana nubundi iyo umuntu amaze kugira nkahita nirengagiza nkavuga ati nubundi nihanganye imyaka 8 yose mu myaka 8 nago nigeze niyandarika ngo mvuge ngo wenda ngo muri ubwo buzima nabuciyemo njya no gukora ibibi oya nihangane muri iyo myaka 8 ndavuga ati mu myaka 8 nkabwira Imana nkavuga ati rero mu cyifuzo cyanjye mfite nkabwira ati rero mana rata ndumva ashaka ko wanyubakira urugo nkuri pe noneho ukampindurira izina
avuga ati ndashaka kugira ngo mpindurire izina unyubakire urugo kuko niba naririnze harimo utabasha kwihanganira ubuzima nge nkabasha kurinda ndi no gukora umurimo wawe ngavuga ati mama amafaranga nkore unyubakire ubundi mpindurire izina nange nicare mvuga ngo ndi mu rugo rwa papa runaka nacyo bitwaye icyo nicyo kifuzo nyamukuru cyanjye mbavuga ati nuko nyene yego nyamara asanga giye gusubizwa uyu munsi wasanga Eke ni byinshi cyane twavuga twakira dufata indi myanya tugenda tuganira. Yego. Eke by'uyu munsi bicumbikira hano. Hari ikindi kintu mvabwira abazonze kuri iki munsi na mbere ko dusoza. Babasha kwihangana nk'abantu baciye mu buzima nk'ubwo nanyuzemo. Babasha kwihangana ikindi mwihanganisha ababyeyi baba bubatse bagaca muri ubwo buzima. Ikigeragezo kitarimo umuvumo kijya kizana n'umugisha wirinda gusakuza mu kigeragezo. Yego. Ee kuko mu kigeragezo kitwaramo neza ugurugamba rwose naruhuyemo ndutwara neza ariko nanasenga ishuri ryose ugiye guri gusenga kugira ngo igihe kiragera Imana ikaguhindurira amateka kuko ijambo riri muri Zaburi ya 25 bavuze ngo iteka niwe mungeri wanjye nago nzakena ngundyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi unjyana iruhande rw'amazi adasoma usubiza intege mu bugingo bwanjye nyobora inzira yo gukiranuka kubwiza izina ryawe ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu sinzatenya ikibi cyose ko ndi kumwe n'Uwiteka ishyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimumurizo Uwiteka ununganyiriza ameza mu maso y'abanzi banjye usiga amavuta mu mutwe umutwe wanjye urasesekara ngo nukuri kugirirwa neza n'imbabazi bizanya mu himisi yose nange nkavuga ngigisha nkabwira abantu baneza amatwi banyumvishije bakomeze kwihangana nange narihanganye ubundi mu 76 mvuye kuri 30 shimiyera ubwo najyaga rimwe ku munsi cyangwa nkamara n'imisi ne nabibona ubundi ajya kabiri ku munsi icyo gikoma nkakibona nkabasha kwishyura inzu y'abandi nkavuga ngo mana ndagushimye urumva ko hari icyerekezo Imana yagejejemo hari n'amateka yamenduriye kubera gusenga ndindiriye Imana rero ko nibindi gigiye kubikora yego inzu ya bibiri wayivuyemo ubugeze mu yangaye inzu ya bibiri nayivuyemo ubundi kwishyura y'icyatanu ubundi mo ndishyura inzu y'5000 nukuri yego kandi uranezerewe ndanezerewe pe mfite amahoro yo mu mutima nta kibazo ni byinshi cyane wumva ati mfite icyifuzo cyo kuba nabona icyo nakora nimero yawe ni iyihe kugira ngo umuntu yifuza gufatanya nawe cyangwa ushaka gufatanya nakakoreraho umugisha yego bize kumworohera nimero yanjye ni 0 7 8 2 3 2 6 yanditseho Jiravidine yego irinde mukanyandwe mukanyandwe umwana wa karindwi mu rugo yego abana bose mwavukanaga bose barashize n'uwo nyina usigaye yego mare bana bangahe mare bana bangahe iwacu twavutse turi abana 10 mu bana 10 rero bose barashize nsigara nkaho ndi genyene kuko ni njye bucure wacu niwe bucura yego mu bana 10 abandi bose bagiye bapfa gutyo yego okay Imana igukomeze kandi ikugirire neza cyane turabakunda abantu bari badukurikiye twaganira byinshi ariko igihe n'umwanzi tuzakomeza n'ikindi gihe tukomeze kandi kubashimira abantu bana natwe tubifurize kandi n'ibihe byiza n'umwaka mushya muhire Imana ikomeze kubagirira neza yego Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.